bakunzi ba Imbaduko TV mu gace twahariye umuco n'amateka y'u Rwanda tugiye kubagezaho imvano y'izina ingangurarugo. Ingangurarugo ni ingabo zizwi cyane, ingabo z'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri wakundaga kuyita inkotanyi cyane mu byivugo bye bitandukanye. Ahangaha rero twabateguriye inkomoko y'iryo zina, abenshi turizi cyane tunarikunda ariko tukaba tutazi aho ryaturutse. Izina ingangurarugo ryakomotse ku matwara y'abana babyirukanye na Sezisoni na wakiri umwana muto. Ubwo abana babaga mu rugo rwa nyirakuru nyiramavugo nyiramongi baramukeje ngo bahake. Bagiraga nko kuri 30 barimo Bisangwa bya Rugombituri wariranwe na Sezisoni kwa Rwogera, bakabamo na Mugugu wa Shumbusho. Abo bombi nibo baje kugira ubutoni bw'akadasohoka kuri Rwabugiri, rubanda bakurizaho babyita urutwe rwa Bisangwa na Mugugu, ari byo kuvuga uburinganire mu butoni cyangwa urukundo rureshyeshya babiri. Nuko Sezisoni ahimbazwa n'abo bana arabahaka, abahakisha inka z'ibyondo bakaziragira mu buryo bwabo, bakazibyagiza, bakajya kumasha uruti n'intembe, bakarasa imbeba n'inyoni n'ibindi. Uko bamasha uko, abahungu b'ibwami babitegereza bakabatangarira. Nibwo rimwe uwitwa Sakufi yabyatuye mu gitaramo abogereza Rwogera araterura ati hariya hari abana babana na Sezisoni ariko bazi kurasa bitari nk'iby'abandi bana, aho bazakurira ubitege. Rwogera arabyumva aribika mu mutima. Bibaho abana bajya kwa Rwogera bakumva bakuru birahira Rwogera na bashebuja. Rimwe Bisangwa abaza Sezisoni ati mbese ko abandi birahira bashebuja ngo babahaye inka, twebwe ko turi abahange bawe tuzakwirahira ryari? Abakuru bumvise iyo mvugo bati muzamwirahira yabonye inka zo kubagabira. Rwogera n'abahungu baraseka. Abana bageze kwa Nyiramavugo babaza Sezisoni bati ko bavuga ngo tuzakwirahira watugabiye, inka uzatugabira zizava hehe? Undi ati nzazisaba abatware ba data nzibahe. Ubwo ajyana nabo kwa Nyirimigabo. Agezeyo aramubwira ati nzanywe no kugusaba inka zo kwihera abagaragu banjye. Nyirimigabo amuha inyana z'ubushyo. Sezisoni azigabiye abo bagaragu be ntizabakwira. Abwira abazibuze ati namwe nzabasabira Rwogera izanyu. Abana barashega bati jya kubisaba uyu munsi natwe tugabire. Sezisoni ajya kwa se ati nje kugusaba inka zo kwihera abagaragu kuko izo Nyirimigabo yampaye zitabakwiye. Rwogera asubiza Sezisoni ati sinabonye ufite inka nyinshi wabagabiye muzawuze. Ubwo yamubwiraga za zindi z'ibyondo abana babumbaga. Sezisoni arahora agenda arakaye n'abahange be. Ageze imuhira arega Rwogera kuri nyirakuru nyiramavugo ati ubonye Rwogera ngo musabe inka zo kwihera abagaragu maze ambwire ngo nimbagabire iz'ibyondo? Nyiramavugo ati rekaho umwana wanjye nzakwihera izawe ubagabire. Hagati aho Rwogera ajya ku karubanda asanga abahungu aho bakina, bamwe batera inguta, abandi basimbuka inkiramende, abandi nabo barasana impiru. Abibonye bimwibutsa ba bana babana na Sezisoni arabahamagaza, baraza n'uduheto twabo abategeka gufora, bose bafora neza barabishimwa, bashingira uruti baramasha, baruhamya bose bitangaza abakuru, batera imyambi nabwo barabishimirwa. Bigeze mu mashoka Rwogera agiwe mu rugo ahamagaza inzoga aha abahungu, abana babazanira ikigage baranywa. Mu gihe bakinywa abana bahagama Rwogera bati tubwire igihe uzahera Sezisoni inka azatugabire natwe tujye tumwirahira. Rwogera arabihorera. Abahungu bati mbese ko bakubaza ntusubize biragenda bite? Undi ati nabonye ari abakogoto bararebe uwo batera bamunyage. Abana barita mu gutwi barahora barashyira barataha. Bageze kwa Mururunkwere nyina wa Sezisoni
baramubaza bati ko Rwogera atubwiye ngo turebe aho inka ziri tuhatere tuzinyage none ntaho waturangira Mururunkwere ati ni mu kindorwa niho haba inka nyinshi baravugana bati kandi gakoko muraze tujyeyo barigendera bajya kurasa imbeba bugorobye barahindura mu mahindura umwe muri bo arababwira ati basha muraze dutere intarama za Rwogera tuzinyage tutagombye kujya indorwa imigambi barayinoza Sezisoni abwira Nyiramavugo ati ngiye gutera Rwogera mu nyage inka nabonye we umugabekazi yumvise ayo magambo aramusetsa ati genda umutere ugatuma kuri Rwogera ati witegure Sezisoni araguteye n'ingabo ze babigira ibitwenge mu gihe bakibirimo iza Sezisoni ziba zigeze ku karubanda ibyivugo zibivaho imyambi zirayirekera ibwami bati karabaye abana biruha mu ntarama barazishorera abashumba barajumarirwa birabayobera ibwami biburujijo n'ibisetso bati zingangura rugo tuzikitse dute Rwogera agiye kubarakarira abahungu bati wirakara ni wowe waraye ubabwiye ngo aho bazabona inka bazazinyage arabatumiza n'inka banyaze arababaza ati kunyagira inka hari umwenda babamo cyangwa se mwarampatse barahora arababwira ati cyo nimurekeraho nigure abaha inka zibakwiriye barataha izasagutse azirekera Sezisoni none habari aho bati n'ingabo nk'izindi muzishakira izina bamwe bati ntarindi ritari ingangura rugo kuko nta wundi wahangaye kugangura urugo rw'ibwami kurugangura rero ni ukuvuga kurutera intugunda nuko izina rifata ubwo rirahama aho Rwabugira amariye kwima ingoma indi mitwe y'ingabo baremye ikaza isanga uw'ingangura rugo babyirukanye baba batyo umutwe w'umurangangoma ya Rwabugiri tubibutse ko Sezisoni uvugwa mu nkuru ari Kigeli wa kane Rwabugiri inkotanyi cyane mwakoze cyane kudukurikira njye ndi Jean Claude Mbarushimana ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragira iyi ni Imbaduko TV